tubwire icyo ukora muri OVM Investment Limited na Our Voice by Mupenda. The brand ambassador. Aho ukora iki? Icyo nkora, nkora ama video yo promoting a business na company nk'uko mubyumva. Izihe company cyangwa na ama video ukora? Mupenda na OVM Investment. Izo company zikora iki? Izo company ni ebyiri ariko zose ni nk'ahari imwe. OVM Investment ikora irimo ama apartment ikabamo na kohereza amafaranga no kwakira. Obviously Mupenda yo ikora ibintu byinshi harimo gusaba abantu visa, kwapurayingira abantu visa, amatike, amahoteli, ibintu byinshi na translation. Mu munsi usanzwe iyo urimo ukora ni ibiki uri mukora? Iyo ukora muri OVM Investment Limited ni ibiki uri mukora? Mba ndi gukora ubu promoting company nk'uko nabwiye ko ndi brand ambassador. Tugusanze hano kuri nani Mupenda Tourist Apartment. Ni iki mutanga muri Mupenda Tourist Apartment? Mupenda Tourist Apartment ni apartment nziza kandi zirimo ibikoresho byose ushobora gukenera mu nzu. Igihe cyose waba uri muri kabare ushobora kubukinga natwe kuko dufite apartment nziza kandi zirimo ibikoresho byose zisa neza nk'uko mwabibonye kandi zisa n'ibikoresho byiza. Murakoze.